nongere kubaha ikaze kandi nongere kubashimira mwese habadahwema rwose kudukurikira habadahwema kutugana ni Mimi photographer rero inshuti y'abana cyane cyane rwose wabyiyemeje mu kuba yakunda abana yafotora abana reka mbahe ikaze rero ikiganiro ni foto y'urwibutso ifoto y'urwibutso rero y'uyu munsi noneho reka mbabwire ko ari agahebuzo umwana Ishami aha aho yigereye hano rero kuri Women TV muramubona ari kumwe n'ababo bavukana rwose bafashe igihe barategura bafite vahizi barimo baratambuka ubona bishimye bavuga bati reka tugane muri Women TV tujye gufata ifoto y'urwibutso aha rero noneho mpitanshimira by'umwihariko ababyeyi baba bateguye uyu munsi ababyeyi baba babishyizeho umutima bakavuga bati umwana wacu ku mwaka umwe turabasha kugana Women TV rwose badufatire iyi foto ariko by'umwihariko uyu mwana noneho twanamukurikiranye to rero ava kwa muganga ndabyo byari ibirori noneho rero uragenda ubona n'udufoto two mu bindi bihe bigiye bitandukanye ibi rero nibyo mbabwira by'ifoto y'urwibutso ukabona umwana ari mu nda ukabona umwana avuka urabona noneho mu gihe cy'umwaka rwose n'agahebuzo pe Ishami rero hano yateguriwe rwose harimo arafoturwa amafoto atandukanye ariko ababyeyi babimufashijemo ndetse n'abavandimwe bivuze ngo ku myaka ye 15 2030 ndetse n'indi azagenda abona ku gihe cy'umwaka uburyo yari yitaweho uburyo yafotowe uburyo yahawe urukundo kuri studio yagiye afata n'amafoto atandukanye n'abashiki be rwose bishimye bamukunze bamuteruye bamunezerewe si hano rero gusa kuri Women TV dufatira amafoto ahubwo tunasimbukire no mu rugo turebe uko bimeze ese ababyeyi be barabivuga hiki reka mbanze nganirize papa we kumve icyo avuga kuri uyu munsi udasanzwe w'umwana w'umuhungu umuhungu witwa Ishami Mihigo Orian yujuje umwaka umwe niyo mpamvu turangaha ku isabukuru ye twishimira umwaka we umwe numva ntazabura umuntu muha ashobora gufataho reference wabaye umugabo avuye hasi kindi agomba kugira indangagaciro yo kwigira numva nyine n'umugabo ari byo ingenzi nzamubwira kandi ntekereza yuko mu byo namwifurijeho kuri uno munsi ku isabukuru ye namubwiye amagambo ateye gutya arambwiye ati rero Orian none wujuje umwaka ariko mu by'ukuri reka ngira isengesho nsenga cyangwa se ngira icyo nsaba Imana n'ingenzi Imana izamuha amaboko izamugire mugari muri byose izamuha ubwenge ngo izamuha ubushobozi izamunezeze kugeza abaye umukambwe nyumviye amarangamutima rero y'uyu mubyeyi rwose ahavuga rwose ubona ko n'uburyo bateguye urabona ni bidasanzwe kuri bo ariko se mama we yabivuze hiki reka nawe tumve Spécialement nifuje gushimira umuryango wanjye nkuko papa bana yabivuze ndamushimira cyane kubw'imbaraga n'ubwitange yagaragaje kugira ngo uyu munsi ugende neza Imana iguhe umugisha kandi tusabora tubikwibukira ikindi nifuje gushimira cyane inshuti n'abavandimwe bari hano ntago byoroshye gufata abana ukabatanga utari bugumane nabo abagumanye nabo n'ababaduhaye bakatugira icyizere Imana ibahe umugisha twanezerewe sinarangiza rero ntashimiye Women TV by'umwihariko ndabakunda cyane timu ya Women TV Imana ijye ibahe umugisha hari igihe umuntu aburi icyo yaha umuntu cyangwa se yamwifuriza ariko tubasabiye umugisha uturuka ku Imana kandi tubasabiye guhirwa mu mirimo yanyu yose mukora Imana ijye ibana namwe muri byose turabakunda
noneho rero hano nababwiye ngo nagashya nakarusho mbese ni byiza cyane nyine ni ya foto y'amateka none se bashikibe bo bavuze iki kuri iyi foto y'urwibutso kuri uyu munsi reka turebe ibyishimo reka turebe amagambo meza reka twumve message bashikibe bamugeneye mu gihe cy'umwaka byaranshimishije kuko sinabye expecting agura reba kwa twari batanu sinumvaga ko hazaza undi muhungu ye narishimye cyane mana yarakoze byari byiza kugira umuhungu mu bakobwa batanu byaranshimishije cyane bimbizi ngerari mbizi ariko nanga kwigira abandi narishimye cyane kuko numvaga nyine kuba twagira mu petit frère mu bakobwa batanu ari ibintu bitazapfa nyine kubaho ariko nyine byaradutunguye natwe biranadushimisha cyane bose rero mumaze kubiyumvira noneho reka mbatembereze mu ifoto y'urwibutso nyine iyo turimo kwifata uburyo ababyeyi baba bishimye urabona ukuntu bamuterura bamuhererekanya urabona uburyo bateguye decoration batumiye abandi bana rwose ubona bakuru baze bizihirwe bishime barye basangire bakine nubwo we ashobora kuba uyu munsi atabibona ariko kubera ko turi kumwe na Women TV Studio irabasha kutubikira amashusho neza uyu mwana nawe azibona muri iki gihe ko twamuteguriye twamukunze twamwiyegereje mu buryo bwose bushoboka ka rero nsoze mbashimira mwabyiboneye n'abatembereje byose by'uyu munsi ku mwana Ishami ni photo shoot ndetse mu buryo bwo gutegura iyi foto y'urwibutso byari bitangaza mbabwira rero babyeyi ngo ni inshingano zanyu kandi igihe ni iki Women TV tukaba duhari ngo byose tubigufashemo yaba video yaba ifoto byose tuba duhari no kuba twakurikirana umwana tukamukorera documentaire twakurikirana umwana kuva kivuka kugeza igihe ubishakiye tukamubikira amafoto muri album twamufunguriza Instagram tugakurikirana page ye zose tugenda tumushyiriraho ibikorwa bye kwakura ibihe bye bitandukanye reka nkubwire ko rero wadusanga hano muri Rose Notre Dame d'Osto mbashimira mwese nge yari mimi photographer inshuti y'abana bye bye nawe utaha ku ifoto y'urwibutso.